mugaruke dushime. Abo yahaye utuzi mugaruke dushime. Abikirinze mugaruke dushime. Abo yahaye kwitwa ba nyina w'abana mugaruke dushime. Abo yarinze ibyago n'amakuba mugaruke dushime. Tuzamurira Imana icyubahiro. Wumvishe kuntu bihuriranye. Turimo tuvuga ngo turashaka gukora ibitaramo byo gushimira Imana ku cyumweru ni Noheli. Turimo turacelebra ivuka ry'umucunguzi, ariko garuka dushime. Imana itazakugaya. Umuntu udashima yitwa ingayi, siko kuri? Ariko umuntu uhora uzirikana ibintu Imana yakoze, Imana iramureba ikamunezererwa. Haleluya. Garuka dushime. Ntabwo wari bazi ko iyi tariki 19 ari ucyo waba umeze, ariko Imana yahagararanye nawe. Nta wari uzi ko aho byaba bigeze, ariko Imana iri mu ijuru yafashe responsibility, iravuga ngo nzahaba. Ariko Imana ari nziza, iravuga ngo nzahaba, kandi bivuga nta kimenyetso na kimwe. Ibivuga turi mu marira, ibivuga twabuze inzira, ibivuga turi mu icuraburindi ry'ubuzima, ibivuga amarira ari menshi, ibivuga induru ari nyinshi, ibivuga abantu banoshana, ibivuga abantu badukomereye, ibivuga abantu bahuye, ibivuga bateranye kuduseka, ariko iravuga ngo nza. Twagize gutya, ariko hari abatazi ibyo bihe, ariko babizi barabyumva. Utarabinyuzemo nta wakurenganya, ni ukuri kw'Imana. Ariko warabinyuzemo ikakubwira ngo nza. Iwe data we, abantu bose bigiyeyo bategereje kureba ibigiye kukubaho. Iri mu ijuru itagira isoni, iravuga ngo kubwanjye nzabyikorera, nta cyatumiza. Ariko twayikomeye amashima. Mana ishimwe. Garuka dushime. Garuka tuyirangurire amaboko. Garuka tuyitambire ibitambo. Garuka tuyibwire abantu. Garuka tubwire abantu ko Imana ari nziza. Garuka tubwire amahanga. Garuka tubwire abataramenya Yesu karyoshye. Garuka tubwire abataramusobanukirwa kagira neza. Garuka dushime. Garuka dushime. Garuka tubwire abantu ko Imana igira neza. Garuka tubwire abantu ko Imana itunga umuntu. Garuka tubwire abantu ko Imana irinda umuntu. Garuka tubwire abantu ko Imana ikomeza umutima w'umuntu. Garuka tubwire abantu ko Imana idakoze isoni. Garuka tubwire abantu ko Imana ijya yishingira abantu bayo. Garuka tubwire abantu ko Imana ihindura amazina. Garuka tubwire abantu ko Imana ihindura amateka. Kagiyungirira neza mwami mukiza we. Tugendane turebane, tugendane kandi tuwane mu mwuka wo gushima. Mbariza mwene so ngo yataba Uwiteka biba bimeze bite? None iyo abatari Imana yaharaye. Oya. Hallelujah. Wikwirirwa umubaza. Reka twibaze noneho. Ibaze nanjye nibaze. Iyo aba Uwiteka atari we wabibayemo, ibaze ngo nzari kujye. Oya, no, reka tukivuga gisobanutse. Reka twibaze ngo iyo abatari Uwiteka mameri tuba tugeze. Tubyibaza dutyo. Iyo abatari Uwiteka, niko Zaburi yavuze we, yavuze ngo iyo abatari Uwiteka ngo wari mu ruhande rwacu, ngo ababisha baba barata. Umva kuntu yavuze ngo yica imigambi y'inkozi zibi kugira ngo zidasoza imirimo y'amaboko.
wagiye ungirira neza mwami mukiza we byarakomeye ariko barize. Hallelujah. Byarakomeye ariko bagiyeyo. Hallelujah. Garuka dushime. Amen. Abanyamahanga babona bikorwa bakagira ngo ni imbaraga zabo, ariko twe tuzi ahantu bituruka. Hallelujah. Amen. Yewe data we wagiye ungirira nabonye ukuboko kwawe. Reka mubwire njye niyo navuga gusa tugasenga. Yewe we baritambitse ariko Imana yagukinguriye inzugi. Bararwanya ariko Imana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wagiye ungirira neza n'abanyamaboko, wahagurukiwe n'abanyamaboko, ariko isumba byose ritambika iyo abatari Uwiteka. Hallelujah. Va iyo abatari Uwiteka, ariya maboko yari yaguhagurukiye ntabwo wari kuyacika. Moridekayi yamanikiwe igiti cyakubambwaho kubera ko abantu bari baguhagurukiye ibyemezo byabo ntabwo bivugururwa ino mu isi, kereka Imana ivuze ngo ndabya. Garuka dushime. Amen. Garuka dushime. Garuka dushime. Dushime Imana ihindura amateka. Dushime Imana irera imfubyi zigakura. Dushime ifata abantu batari kuzagira icyo bamara bagahinduka abantu b'umumaro. Garuka dushime Imana ihindura amateka. Samuel wa mbere 1:26-27 ubundi dusenge. Babwira impamvu zo gushima dusenga Imana. Samuel wa mbere 1:26 dusoreze kuri 27 dusenga Imana. Nge naheze kuri iyi ngiyi ivuga ngo wagiye ungirira neza mwami mukiza we, nagiye mbona ukuboko kwawe. Naho naheze. Wagiye ungirira neza kuva mu kwa mbere, nagiye mbona ukuboko kwawe. Ariko ba wagiye ungirira neza mwami mukiza we, ariko Imana ni nziza yabatari wowe. Kadusome. Hallelujah. Imana nibikora yugaruka ushime, kandi uyishimira ibyo yakoze, unayishimira ibyo yiteguye gukora. Wahageze dushirireho Samuel wa kadusome niba utari kuri projecteur. Samuel wa mbere 1:26 uwo mugore aravuga ati Nyagasani ndahaye ubugingo bwawe, ninjye wa mugore wari uhagaze iruhande rwawe bwa bundi nsaba Uwiteka cya gihe nyine. Uyu mwana niwe nasabye, kandi Uwiteka yamaye icyo. Nuko wa mugore abwira Eli umutambyi, arambwira ngo ninjye wa mugore wa cya gihe wasabaga Uwiteka umwana, none uduvugana. Uyu mwana nk'iki twaravuze ngo niba kari mu mugongo ntitubizi, niba ka Samuel kari mu biganza ntitubizi, ariko kari aho ngaho. Aravuga ngo none uyu mwana cya gihe niwe nasabye Uwiteka, kandi Uwiteka yampaye icyo
namusabye. Niyo mpamvu nzamwita Samweli, kuko Uwiteka yampaye icyo. Garuka dushime, garuka dushime, garuka dushime. Uyu ni umugore w'intwari wagize ibihe byo gusenga Imana no kubana n'Imana, afite ikigeragezo cyo kutabyara. Muramwibutse? Uyu ni Hana. Penina akajya mukina ku mubyimba amanywa nijoro. None ngerukana nawe akabizanamo imiteto, akamubwira ngo nkurutira abana 10. Hana afata initiative yo kujya gusenga Imana. Ntabwo tubitindamo, twarabibwirije cyane. Ajya gushaka Imana ababaye, afite umutima ubabaye. Mbere yo kuzamuka i Shilo ari we mu rugo, yabwiye Imana ngo nuramuka umpaye umwana, nanjye nkagira umugisha wo kubyara umwana nzabyara wa mbere, nzamukuzanira mu rusengero mu gutambira, azakubera umutambyi iminsi yose. Ngo arazamuka i Shilo gusenga. Agezeyo umutambyi amuvugaho ijambo, arambwira ngo genda amahoro, ibyo wasabiye Imana haha Imana Isirayeli igira utayemo. Bibiliya atubwira ngo hadaciye igihe ngo arasama arabyara. Amen. Ngo amaze kubyara aricara. Reka mabwira akantu kandi akamugafate neza. Ikintu cyitwa ishimwe riva mu muyoboro witwa gutekereza. Umuntu utatekereje wese ntiyagira ishimwe. Iyo usubije amaso inyuma, Zaburi iravuga ngo nibutse iminsi ya kera, ntekereje imirimo yawe. Uwo ni Dawidi. Aravuga ngo muramburiye amaboko, ntangajwe no gukora kwawe. Kugira ngo umuntu agire ishimwe riva mu muyoboro witwa gutekereza. Hongera utekereze neza. Hari icyo Imana yamaze, hari icyo Imana yakoze. Muririmbyi yavuze ngo hari byinshi tubona ngo tukabifata nk'ibisanzwe, ariko nyamara ntago bisanzwe. Hari ibintu Imana yakoze. Umugore amaze kubyara, umugore ariyicariye aritimarije, ariko atimaza adasa nk'uwibagiwe aho yabikuye. Amen. Ubu hari abarokora Imana yakoreye batimaje batazi ko ariho byavuye. Bituma batakiza gusenga, bituma batakiboneka mu materaniro, kandi ibyo bituma bataboneka n'iby'Imana yakoze. Imana ishimwe. Arangije ngo umwana amaze gucuka, nicyo yarategereje. Imana ishimwe. Kuko ntabwo yari kujya aviwe ngo ajye kumwonsereza i Shilo, hari kure, ntabwo yari kujya agerayo. Ariko ka Samweli kamaze gucuka, indi mpamvu ya kabiri yategereje ko gacuka, twaravuze ngo kari akana kakinyigira, kandi abantu bageze mu zabukuru ntibakunda ubwana bunyigira. Kari gusakuriza Eli, yarakaretse karabanza karacuka. Kamaze gucuka ngo agakubita mu mugongo, abwira Elukana na Penina, arababwira ngo nsubiye gushima. Garuka dushime. Nsubiye gushima. Aho naboneye umwana, kirazira ngo ntibagirwa kujya kuhashimira. Batubwiye umumama ngo wagiye Kinyamakara ku musozi gusenga, ngo afite uruhinja rw'amazi. Baramutubwiye abantu bose batura uruhinja, umusongura rwica, uruhinja ruragwaha. Aravuga ati mwicecekere, uyu mwana namukuye kuri uyu musozi, ngarutse kubwira Imana ngo icyo nagusabye Mana nicyo wampaye. Ngarutse kubwira Imana ngo kugira neza wangiriye, nanjye ngarutse kugushimira. Uva Hana afata urugendo, rwari urugendo rurerure, kuko mu buryo buri geographique kuva kwa Hana ujya i Shilo hari kure, byasabaga iminsi n'amajoro. Niyo mpamvu bajyagayo rimwe mu mwaka. Ariko umugore arifata arijyana. Garuka dushime. Ageze yabwira umutambyi, aramubwira ngo ninjye wa mugore. Mu yandi magambo arimo arambwira ati Eli, ushobora kuba utanyibuka kuko imbere yawe haciye benshi, ariko ninjye wa mugore wazindukiye mu rusengero nje gushaka Imana no kubwira Imana, none icyo nasabye wa munsi n'iki ngiki mfashe mu biganza. Icyo nasabye Uwiteka nawe nicyo yagize ati nicyo yampaye.
reka mabwire, dukwiye gushimira Imana. Icyambere, ibintu Imana yagizemo uruhare twe byatuyobeye. Urabyibutse se? Dukwiye gushimira Imana ibintu Imana yabonetsemo abantu batazi ko yabibonekamo. Urabyibutse? Abantu bose bategereje ibizakubaho, ariko ngo mu kanya nk'ako guhumbya ibigaragaramo mwitabaye. Hayiwe data we, dukwiye gushimira Imana ibintu Imana yagaragayemo twebwe tutazi kiri bubibemo. Wayihaye icyubahiro ariko wibaza ngo bazasubira kuri kiriya kigo, wibaza ngo ndabajyana he, ikamanuka mu bumana bwayo, igaca ikusi, igaca ikasikasi, ikamenagura imisozi, igakora ku mitima y'abantu, ikavuga ngo ku bwanjye nzabyikorera. Ibyanko yagizemo uruhare uzamushimire, ariko iby'Imana yagizemo uruhare uzayiha icyubahiro. Kuko kankubwire n'ikindi, na anko ijuru ritamunyuzemo ntabyo yakora. Ariko dukwiye gushimira Imana ibintu Imana yagizemo uruhare twebwe tutazi uko turi bubigenze. Hari ababyibutse ngo tuyihe icyubahiro. Dukwiye gushimira Imana. Abaganga bose bacicikana bibaza ngo turakora iki, bazi kubaga bahageze, bazi gutera ibinya bahageze, bazi kureka imitima itera bahageze, ariko bose byabayobeye. Ijuru riramanuka mu bumana bwawe, none ubu urahagaze ku maguru yawe yombi urashimira Imana. Wadepoje amajyepfo amajyaruguru hirya no hino, abantu bose ari no, Imana iramanuka mu bumana bwawe. Ikingura urugi wari uzi ko itakingura. Dukwiye gushimira Imana ibintu Imana yagizemo uruhare twebwe tutazi uko turi bubigenze. Oyayikomera amashyi ntacyo bitwaye, kuko niyo yabigizemo uruhare. Abantu bose barabyanze, abantu bose baranze kubisinya, ariko ijuru riramanuka. Zaburi ya 12:6 iravuga ngo kubwo kunyagwa kumnyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, none aha ndahaguruka, ndashyira mu mahoro ibitari mu mahoro, ndashyira mu buryo ibitari mu buryo. Banze kubisinya, ariko ijuru rirabisinya. Ntawahagararana nawe ngo aburane, ariko ijuru riramanuka iravuga ngo nzaburana nawe, nta cyawe abanyamahanga bazatwara. Ariko Mana, ijuru riramanuka kandi bari abanyamaboko babariganye bakomeye, ariko ijuru riramanuka ubatsinda ku manywa y'ihangu, izuba riva, kuko ari Imana. Dukwiye gushimira Imana ibintu Imana yagizemo uruhare tutazi uko turi bubigenze. Icyo ngicyo ukwiye kugishimira Imana iteka. Utazi ukuri bubivuge, utazi ukuri butondekanye ingingo, ariko ndashimira Imana. Nigeze kubwira abantu ndababwira ngo niba hari umwarimu mwiza, Imana izi kwigisha. Imana ishobora kukwigisha udafite ishuri, ugahangana n'umuntu wize kaminuza ukamutsinda ku manywa y'ihanga, abantu bose bareba. Nabwiye abantu ndababwira ngo ba Petero na ba Yakobo mu nkiko batsindaga abanyamategeko kandi batarize. Ngo none abanyamategeko ngo bakajya muri kabine ngo bakiherera, ngo bakabazana ingariko ngo ababo bigiye he ko tutiganye, kandi ari abana biroberaga iyo ngiyo. Reka mabwire, mushimire Imana ibintu yagizemo uruhare twebwe tutazi uko turi bubigenze. Kabiri, dukwiye gushimira Imana, iki twarakivuze Nyamata singitindamo, dukwiye gushimira Imana ko ari Imana gusa. Nta kuburana, nta kujya impaka. Umva, n'amarira yuzuye mu maso, ukikubita imbere yayo ukayibwira ngo ndagushimiye kuri Imana. Twafushije, twahombye, nta kiyikuraho kuba Imana. Dukwiye gushimira Imana ko ari Imana. Byakunze bitakunze, yo yihora ari iki?
nta kiyigabanyura, nta kiyibyibushya, nta kiyinanura. Ihora iri Imana uko yahoze kera n'uyu munsi niko iri, ni nako izakomeza, izahora yitwa Imana. Ariko ndayikunda irimo yivuga. Umva, ndayikunda irimo yivuga. Yabwiye Mose yizanyeho ibintu by'akavuyo, atangiye kwibaza ngo ariko ubundi ko Farawo ari umuntu ukomeye, wowe nzagenda nkuvugana. Iramanuka imubwira gake, iramubwira ngo nugera uzamubwire ngo nitwe Uwiteka. Ariko Mana ni nziza. Kandi nurangiza uzamubwire ngo nitwa Ndiho. Ariko ndatagaye, igeze munsi iramubwira uzamubwire ngo nitwe Uhoraho. Nyumvira, ariko uzamubwire ngo nitwe Uwiteka. Ntabwo ari Uwiteka wa mbere, Uwiteka wa kabiri, njye ndi Uwiteka. Hejuru yanjye nta yindi Mana iriho, nta yindi Mana izabaho, njye ndi Uwiteka. Dukwiye gushimira Imana ko ari iki? Nabwiye abantu, ndabwira ngo utinya Imana ikoresha iwacu, igakoresha n'undi wese yakoresha, ikamukoresha ibintu bihambaye, akahanura ibintu bigasohora. Imana idafite ubwoba ko yayisimbura. Agomba kuba Imana itangaje, idafite ubwoba ko wacu rimwe yazagira gutya agahagarara imbere akavuga ngo ni njyewe Uwiteka. Ikamukoresha, ikavuga ngo wabikora, wabigenza gute, wabisohoza, wabikoresha imbaraga zawe n'amaboko, ikintu cyose numara kubikora, still icyubahiro ni cyawe. Imana idukorera ibintu, ikaturemera imirimo, ikaturemera amashimwe, ikadukorera ibitangaza. Noneho yo mu bumana bwayo ikavuga ngo ikintu uzi ni kimwe, mbakoreye ibitangaza, ikintu ndi bubasigire ni bibiri, ndabasigira ubuhamya, mbasigire n'amashimwe, ariko icyubahiro. Oya, nimwakire amashimwe, mwakire n'ubuhamya, ariko icyubahiro twongera tukizamurira Uwiteka, tumubwire ngo icyubahiro cyawe kiza. Tujye gusenga. Garuka dushime, garuka dushime. Niba uzi ko Imana yabigizemo uruhare, garuka dushime. Hana amaze gushima ngo Uwiteka amwitegereje, aramubwira ngo ntabwo ukwiriye umwana umwe, imukubita abandi. Nibwo yavuze ngo wari ingumba. Mugaruke tuvide amashimwe, tubona ahandi akwiye ku. Mugaruke dusohora amashimwe y'Imana, tubona ahandi amashimwe akwiye kugira ute, akwiye kujya. Uyu mugoroba genda ubitekerezeho. Ni wawe mu rugo, uyiramburira amaboko, uyibwire ngo ndongeye ndagushimiye. Unatwaye imodoka yawe, uyibwire ngo ndongeye ngize ne. Tujye gusenga. Kamabwire ko nishimwe ritangaje, ijambo rimwe gusa. Utubwiye ishimwe rimwe buri gihe twakurambirwa. Horo utubwira ko Imana yaguhaye akazi, twebwe tubyumva twabirambirwa. Ariko Imana nishimwe ryo muri 90 urivuze uyu munsi, rirongera rikayibera umubavu yihumurira neza. Niryo washimye ku cyumweru, wongeye ukarisubiramo imbere yayo, yirongera ikavuga ngo ndagushimiye mwana wanjye. Mugaruke dushime, twongere tubwire abantu ko Imana igira neza. Umva, mugaruke dushime, abanyamubabaro nibabyumva nayo imitima yayo ihumurike. Mugaruke dushime, abiyebye nibabyumva bongere bavuge ngo Imana yagize neza. Katuyikurire ubwatsi, tuyikomere amashyi, tuyivugirize impundu, kuko Imana ibyo yakoze ni ibitangaza gusa. Imana ibarebe neza, ibahe umugisha. Amen.